بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أمثلة السكون. ingero kuri sukun. Twamaze kubona uburyo sukun isomwa ni inyuguti eshanu za qalqala igihe ziriho sukun uko zisomwa. Tugiye rero kureba ingero za sukun uburyo zisomwa mu magambo n'uburyo kiziteranywa nkuko twabonye bateranya harakat fatha kasra dhamma na sukun nayo uburyo bayiteranya. Mwamaze kubona ko umuntu abanza gusoma inyuguti ya mbere akayifatanya n'iya kabiri igihe ifite sukun. Urugero baba sa ba'sa sa sabe. Tuvuga sa sabe kubera ko twavuze abe niyo ba yaje ikurikirana na sin ifite fatha, niyo yaba ifite kasra, niyo yaba ifite dhamma, ifa kuba iri muri za nyuguti eshanu zihindura inyito cyangwa se zihindura ijwi uburyo zigomba kuba zasomwa. Sa sabe a sab'a a aje ru ajru ya yade u yad'u. Tusoma mu buryo bwihuta cyangwa se mu buryo buri direct kugira ngo tutaza guteranya ibintu byinshi bigatuma umuntu ashobora kuba yakwibagirwa ibyo yabashije kuba yateranya mu magambo yahise. Niyo mpamvu dusoma ngo sha arsha. Insha Allah ta'ala murahera kuri rino jambo rikurikiraho murangize isomo. Billahi tawfiq.